Karibu nanone ku Gasusuruko TV urubuga tubagezaho ibiganiro bitandukanye. Baje kubasuhuza njyewe ubasuhuza ni Shasiani Iradukunda nk'uko mumaze kumenyera mu biganiro bitandukanye byo ku Gasusuruko TV. Rero ngiye kubagezaho uyu munsi nabateguriye ikiganiro cy'uburyo wateguramo ibirayi. Ibirayi ariko ukabitegura ku buryo uramutse ufite n'izindi gahunda wihuta ushobora kuba ari byo ukoresha. Mbese ni ifunguro ryoroshye wafata byoroheje nk'abaseribateri, abantu batagira umwanya wo guteka munini wabikora kandi byakwihuta. Ni ibirayi turi buze gushyiramo karoti. Karoti murabizi ni imboga, turasa kubitekana kandi bibe bimeze neza. Mbese ni imvange ya karoti n'ibirayi. Turaza gukoresha amazi, murabibona amazi ashyushye, turaza kuyakoresha ariko ufite nakonje wakoresha nta kibazo. Turakoresha amavuta dukoresha umunyu na biriya birungo byoroheje mubona hariya pavro n'igitunguru cya onyo nta kindi. Tugiye gutangira rero, uwo utarakanda subscribe turagushishikariza kuyikanda, ugahita ukanda no kuri iyo nzogera kugira ngo tukimara gushyiraho ikiganiro ujye uhita ukibona ako kanya. Kandi noneho mbibutsa ko turi buze no kuza gukoresha n'aka gasenda naberetse ukuntu bagakora. Aka gasenda karahumura, gashobora kugutera apeti utari uyifite. Abantu babuze apeti, ndabarangira aka gasenda. Kugakora urakikorera, ntabwo gaca mu nganda, kuko hari igihe n'ibintu byo mu nganda bituma na apeti igenda. Ni iki? Ndagushishikariza gukoresha uru rusenda, kuko uru rusenda rutera apeti. Noneho niba ufite amatsiko urebe ku Gasusuruko uburyo twagiye turukora, ruzagutera apeti. Turaza kururya kuri iri funguro ryacu. Reka dutangire mbereka uburyo ushobora guteguramo iri funguro. Suhuza abakunzi bacu mwese aho muri hose, ndabakunda cyane. Wowe uri kumva iyi video, uri umuntu w'umugabo, ndagushimiye cyane. Reka dutangire. Tugiye gushyiramo amazi. Ibi birayi ubaye biri mu Rwanda babyita ku ruseke. Nkunda kubikoresha kuko biraryoha cyane no kurusha na kinigi, ariko buri wese agira uko yumva ikintu kiryoshye. Gusa ni uko njyewe bindyohera kandi mba numva ibintu byiza nabibarangira namwe mukabikoresha. Ubwo dushyizemo ibirayi, tugiye gushyiramo n'umunyu. Reka dushyiremo umunyu. Shyizemo akayiko kamwe n'akandi kunyu gakeya. Noneho tugiye gupfundikira, dutegereze bibiri. Byabize, hasigaye akanya gato bigashya. Noneho tubone tubikureho dukarange ibirungo tunarangiza. Ibirayi byahiye, tugiye gushyiraho amavuta yo gukaranga ibirungo byacu. Dushyiremo igitunguru cya onyo. Impamvu mvuga cya onyo ni uko nzi ko haba amoko menshi ibitunguru. Dushyiremo na pavuro y'icyatsi. Reka dushyiremo na karoti zacu. Mwakoze kubana natwe rero kuri iri funguro ry'ukuntu wateka karoti ziri mu birayi. Ntukenera izindi mboga, ukabirya gutyo, kuko n'ubundi karoti n'ibirayi byose, karoti ni imboga, ibirayi nyine nibyo warisha. Rero murabona ko bimeze neza, bisa neza kandi biraryoshye, nta kibazo cyabyo. Mbibutsa ko umuntu waba akeneye iyi ndyo, wenda udafite umwanya wo kubyikorera, udafite umwanya wo kubiteka, cyangwa hakagira hariho inteko nyinshi ku Gasusuruko TV, hari ibintu byinshi twagiye duteka, wagenda ukareba. Noneho icyo washima cyangwa utabona ufite umwanya wo kugikora, ukaba waduhamagara kuri izo nimero ziri hasi, tukaza tukakigukorera
kandi ibiciro ni byiza cyane ntago ari menshi. Mukomeze muryoherwe rero, urabona iri funguro rimeze neza, namwe muryitegurire, ariko tubibutsa umuntu utarakanda subscribe kuri channel yacu, turagushishikariza gukanda subscribe, ugahita ukanda no kuri iyo nzogera kugira ngo ikiganiro cyose tuzajya dushyiraho ujye uhita ukibona, kandi mukomeze mutubwire ibindi twabategurira, twebwe turahari kugira ngo tubitegure. Imana ibarinde rero, bye. Mm.